ndagusuje kandi nguhaye ikaze hano kuri icyo na 250 kanizere komeze neza cyane ahantu hose uri hatandukanye nge nitwa Aniko Ingabiye hanyuma ngushimire cyane wakoze subscribe niba warayikoze kandi nani babitamukiraga ntugiye utayikoze maze igihona byinshi byinshi bitandukanye ku myidagaduro mu makuru mashya ari kuvugwa ku rupfu rwanya kugendera Jay witabye imana ku itariki ebyiri nzira agashyingurwa ku munsi w'ejo ubugenzacyaha RIB rumaze gutangaza ko isuzuma ryakozwe na laboratoire y'u Rwanda y'imenyetso bishingiye ku bumenyi n'ubuhanga bikoreshwa mu butabera cyangwa se RFL yagaragaje ko Jay Polly yishwe n'ikinyabutabire cyitwa methanol cyangwa se methanol alcohol intoxication ubwo rero Jay Polly yitabaga Imana ku itariki ebyiri nzeri byatangajwe ko hagiye gukorwa iperereza n'ubwo abantu benshi bahise bafata ibyavuzwe ngo arukora amazi n'isukari gusa hari abantu batiteye ku kantu ko gukora iperereza iperereza rero ryarakozwe nk'uko byatangajwe ni kumbo kugaragaza mu buryo bw'imitsi cyamwishe kugeza ubu rero icyamakuru igihe nibwo nahoze mbona inkuru nyine ya kivuga yuko cyabajije RIB uko iperereza ryagenze cyangwa se iperereza ryagaragaje umurambo wa Jay Polly ukaba warakora ibizamini byo mu maraso mu nkari no mu gifu mu bisobanuro byatanzwe bisobanurwa ko umubiri we ngo hasanzwe ikinyabutabire cya methanol cyinshi cyateye umutima we guhagarara ibizwi nka cardiorespiratory arrest inkuru ku kinyamakuru gikomeza ivuga yuko amakuru agaragaza ko ku munsi ubanziriza urupfu rwa Jay Polly we na bagenzi be barimo witwa Iyamuremye Jean Clément na niyo mugabo Jean Claude bari cyangwa se bakurikiranwe icyo cyo kwishyo bya bwenge uretse Jay nyine witabye Imana ndetse n'undi witwa Harerimana Gilbert nawe ukurikiranwe wo kugira uruhare muri genocide yakorewe abatutsi aba bombi ngo banyuye ibintu byavanzwe yifashishijwe isukari alcohol n'amazi ashyushye Harerimana akaba ngo ari nawe wabivanze nyuma yo kubinywa bose bamerewe nabi bajya mu bitaro ari naho Jay yaje kugwa kugeza ubu uwitwa niyo mugabo Jean Claude yamaze gusezererwa nyuma yo kuvurwa kwa muganga nyine mu gihe yamuremye we na Harerimana bakiri mu bitaro amakuru ikinyamakuru igihe kivuga ko gifite yizewe nuko uwo yamuremye afite ikibazo cyo kutabona neza bishobora kumuviramo ubuhumyi bwa burundu biturutse kuri ikinyabutabire guhumarira amaso n'imwe mu ngaruka ishobora guterwa no kunywa ikinyabutabire cya methanol hari benshi uzumva byabayeho ntabwo ari wa mbere wawe bibayeho yahumye gusa nawe nyine bikaba byarangiye ariko bigenze bivuga ko yahumye ndetse bishobora kuyo bya burundu kugeza ubu umuryango wa Jay Polly ukaba wamenyeshejwe gukisha umuvandimwe wabo hanyuma rero Imana wabahaye ibinyobwa yatangiye gukurikiranwa n'amategeko akurikiranwa icyaha cyo guha umuntu ikintu gishobora kwica cyangwa se gushegesha ubuzima bwe ni icyaha gihanwa n'ingingo y'115 yo mu itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange iyi ngingo ivuga ko umuntu wese utera undi indwara cyangwa se kudashobora kwikorera umurimo amuhaye mu buryo ubwo ari bwo bwose abishaka ariko atagendere kwica akamuha ikintu gishobora kwica cyangwa se ibintu nubwo bitagira ubushobozi bwo kwica bifite nyamara ubushobozi bwo gushegesha ubuzima bwe abakoze icyaha iyo bihamijwe n'urukiko uwo muntu ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka ibiri ariko kitarenze imyaka itatu n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 300 ariko atarenze ibihumbi 500 icyo kintu iyo cyatanzwe ngo kigatera indwara idakira maze umuntu ntashobore kuba yakira cyangwa se ngo agire ikintu yikorera bya burundu cyangwa se ngo n'urugingo rwe rumwe ntirube rwakora cyangwa se ingingo zegero kiba igifungo kitari munsi y'imyaka 20 ariko kitarenze imyaka 25 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda arenze 500 ariko atarenze miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda ngo gukora ibiri kuvuga mu makuru mashya agaruka ku rupfu rwa Jay washyingwe ku munsi w'ejo abo basangiye umwe yabaye impumyi abandi nabo bararembye cyakoze umwe muri bo wabivanze akaba agiye gukurikiranwa n'amategeko gusa ibi byose nyine n'ubundi byarangiye Jay we yigendeye ejo yarashyinguwe ushobora kuba waragiye ubona utuvideo hirya no hino byari urubunge abantu ewana nta bya COVID-19 baravugaga ati turashyingura umwami wacu bajya kumushyingura mu marira menshi abasitari bagenzi benshi bari bamuherekeje abana be hari foto ye y'abana be bose bari kumureba Imana iteye agahinda n'abandi bantu benshi bagiye batandukanye ingeri zose umugani abakire abakene Jay ari umuntu w'abantu bose yarashyinguwe ku munsi w'ejo niba utarabashije kubona wenda nkamwe nk'uko umuhango wagenze reka nze ngusigire n'amafoto y'umuhango wo kumushyingura nawe ugiye nitwa Aniko Ingabiye n'icyo na 250 kora subscribe maze igihona byinshi bitandukanye ku myidagaduro gusa ibihe byiza.
Thank you.